Ubuzima bubaho. Imana yo mu ijuru imbabarire, nkaba nzongera gukinisha prank mwa bantu mwe. Ahantu ingeze ndi kubundabunda, ndi kwihisha mu baturanyi. Nimbona urwa none nducitse, sinzongera gukina nkora prank. Umugabo w'abandi ankozeho. Bakunzi banjye, ubu murebe ahangaha ndaremerewe, ndaremerewe. Nakinnye n'umuriro nzi ngo ni amazi. Mwa bantu mwe, nabyutse ndangije ndavuga ngo reka guhakorera mabuja prank, mwumve ukuntu abantu bazikoraho. Nari ndi mu mahoro, niturije ahantu nakoraga, bamfataga neza. Noneho birangije, ikosa nakoze n'ubundi kwicuza. Hari ukuntu najyaga mpura na boss wanjye, tukagira ukuntu twigenza, ariko nta kibazo cyari kirimo. Ndangije ndavuga reka nkorere mabuja prank. Ndagenda mbwira mabuja ko ntwitiye boss. Munyumvire namwe. Noneho ikintu cyabaye, yarakaye, ntiyigeze ampa n'umwanya wo kwisobanura, ankoresha imirimo, arankoropesha. Najya kumubwira kugira musobanurire, mubwire ko ari prank, anyima umwanya n'umwe, anjyana mu murima, yankoresheje imirimo yose ishoboka. Birangije ahita ambwira ati nimve mu rugo ngenda. Ubu ku mundeba uku nguku, ni uku nguku yansohoye. Imyenda najyaga nambara, mwajyaga mubona ndi gutwikiramo, ni imyenda yari yarankuburiye. Mwa bantu mwe, ndaremerewe, ndaremerewe. Sinzi ngo ndagera iwacu gute. Muri make simbizi, nikozeho. Noneho ikibazo kinanahari, boss wakabaye wisobanura yabifashe nk'ibyanyabyo, yagize ngo ndatwite kandi ntago ntwite. Abakunzi banjye, nimungire inama, ndabigenza nte? Uru rubanza ndarwikuramo? Ibi bintu ndabisobanura gute? Noneho ikindi kintu kibabaje, yari yaranshakiye nyuma ya saa sita, hari ukuntu nabaga nta kazi mfite, akanjyana kwa mwene wabo kugira ngo banyigishe ibintu bya salon. None ayo mahirwe yose nayabuze ko hejuru ya prank. Mumbwire, nimungire inama. Ubu nataye umutwe, nimurebe ukuntu ndi gusa. Cyabikoza nimba hari umuntu hano ugira impuhwe, yandangira akazi pe, yandangira akazi. Nimba hari n'umuntu wakwemera kunyakira nsa gutya, cyangwa hagize ukundi kuntu mwabyumva, jye simbizi. Jye inama zanyu zirakenewe, zirakenewe. Sinari nzi ko prank zishobora kuba zakora, zatuma umuntu agera mu bibazo bigera aka kageni. Ngaho nimurebe umwana w'umukobwa, umuntu ukuntu navuye iwacu ndi gusa neza. Nimurebe, yafashe amafame naho yafashe ibiki byose, nta kintu na kimwe atankoreye. None rero nimunsobanura, ubu ndabigira nde koko?